Ele Bobo TV. Yes, alright, twongeye kubasuhuza inshuti zacu mudahwema kudukurikirana kuri Ele Bobo TV. Uyu munsi ngiye kukugezaho ahantu 10 hano mu Rwanda hafite umutekano udasanzwe cyangwa se harinzwe bikomeye cyane ku buryo niyo yaba ari icupa rya kongoje aho hantu no wapfa kuhakinira uko wiboneye ngo urajyayo ngo ugende uhisukira nta gahunda wafite. Ibihano baguha byonyine byazatuma uzarinda usaza ukihibuka. Sasa noneho twatangiye izina ni ryari ni Ele Bobo. Naho TV yo ni Ele Bobo TV. Buriya rero wowe ngiye kubwira, waba uri umunyacyaro niyo waba uvuka mu cyaro cya kindi kibi cyane kiriya cyo mu Kabagari, hari icyaro nzi ahantu bita mu Bihembe bya Kabagari, mu mudugudu bita Bihembe, akagari bakakita Bihembe, mu Kabagari mu karere ka Ruhango. Ni icyaro kibi rwose, umva ahantu hataba n'itara na rimwe, imihanda yaho irakatsindwa n'Imana. Rwose niba ari cyo leta yakora, mutabare abantu batuye mu Bihembe bya Kabagari, aho ni mu karere ka Ruhango. Sasa twagiye, navugaga ni waba uvuka mu cyaro cyangwa se uri umunyamugi, Inyamirambi Jose mu Biryogo street kuri 40. Aho niho haba abanyamugi kabisa, nanjye ndabizi naremeye. Urumva, waba uvuka aho mu Biryogo cyangwa se uvuka mu Bihembe bya Kabagari, ndagira ngo nkubwire yuko wowe ubwawe hari inyubako ukunda kubona cyangwa se ibigo runaka ukunda kuba uzi, uca iruhande ubona n'amaso yawe ariko ukaba utatekereza kuba wakwinjiramo imbere bitewe n'ibyo ushobora kuba ubona inyuma cyangwa se hari ibirango wowe ubona kuri izo nyubako. Impamvu ni uko uzi yuko hari security ihambaye, nawe utapfa kuhinjira nta kikujyanye kuko uzi ko uhinjiye hari byinshi wabazwa kandi utabona ibisubizo byabo. Sasa noneho ngiye kumanuka nkubwira aho hantu hagera ku 10 harinzwe cyane kurenza ahandi muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Sasa ndahera ku 10 imanuka satira ku mwanya wa mbere, kandi mbibutsa kongera gukora subscribe, mbibutsa kongera gukora comment, mbibutsa kongera gukora like kugira ngo tubashe twese kuryoherwa. Guhera ku mwanya wa 10. Ku mwanya wa 10 turasanga ikigo bita National Electrical Control Center REG Rwanda Energy Group. Iki kigo kikaba giherereye i Gikondo Imburabuturo. Sasa twese tuzi yuko amashanyarazi ni ingenzi mu buzima bwacu bwa buri munsi. Amashanyarazi tuyakoresha muri aya matara yo ku mihanda, amashanyarazi akoreshwa kwa muganga. Murabona hari ibyuma bibamo by'amakuvezi, niyo umubyeyi ashobora kubyara umwana atuzuye cyangwa se afite ibintu by'ibibazo, bikaba ngombwa yuko bamushyira muri bya byuma bya kuveze kugira ngo babashe gushyushya akana k'agahinja nyine kabashe gukura neza, nyine kiyongere ibiro kandi n'umwuka uboneke neza. Kandi murabizi ko hari n'ibyuma by'amashanyarazi bijya bikoreshwa nyine kugira ngo nko mu buryo bwo guturaga kugira babone imishwi ivuye mu magi, aho naho haba hifashishijwe amashanyarazi. Muzi yuko network zose cyangwa se iminara y'amatelefoni, ibintu bya connection kugira ngo bikore haba habanjije kwifashishwa amashanyarazi. Urabizi, ndabizi wowe ufite telefoni mu ntoki yawe, iyo telefoni yawe itabonye umuriro, serivisi zose uyikoreraho ntabwo waba ukibasha kuba wabasha kuzikora. Ntiwahamagara iyo internet, ntiwayijyaho iyo YouTube, ntiwayijyaho iyo Chrome, ntiwayijyaho iyo Mozilla Firefox, ntabwo wayijyaho bitewe n'uko nta mashanyarazi waba ufite. Ubwo rukumva ko amashanyarazi ni ingenzi mu buzima bwacu. Icyo cyatumye iki kigo kiza ku mwanya wa 10.
kiri ahantu harinzwe, kuko ubundi igikorerwamo imbere muri iyi nyubako usanga haba harimo control room cyangwa se haba harimo ibintu bigendanye, harimo amakompiyuta menshi, haba harimo ibyuma bikontorora bikamenya ngo agace aka n'aka kabuzemo umuriro. Urugero bashobora kuvuga bati ku Ruyenzi umuriro wajyaga ku Ruyenzi uvuye, noneho bagatavuga bati ariko i Nyamata ho umuriro uracyariho. Bashobora guhita bavuga bati noneho mu Nzove niki kibaye, mu Nzove niki kibaye ku muriro wako, tureba hari taransifo igize ikibazo, icyo gihe bahita bibonera he kuri screen. Niyo mpamvu rero iyo room yo ibishinzwe gukontorora iyo miriro yose, bitewe n'uko urabona umuriro w'amashanyarazi ni umuriro dukenera mu buzima bwa buri munsi. Urumva ko tuwubuze harimo ibintu byinshi byahita byangirika ako kanya. Niyo mpamvu baba bagomba kugira ngo hajye uburinzi buhambaye, cyangwa se bakahashyira security yambaye kugira ngo umwanzi ataba yaduca muri humwe. Bikaba ariyo mpamvu byatumye duhita tubashyira ku mwanya wa 10. Sasa noneho turahita tuza ku mwanya wa 9. Ku mwanya wa 9 ahantu twashyizeho harinzwe cyane muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda, ni ahantu hari imipaka yose yitwa ko ihuriraho n'u Rwanda n'ibindi bihugu. Sasa noneho turahita duhera ku mupaka u Rwanda ruhuriraho n'u Burundi. Uyu mupaka bakawita umupaka wa Nemba. Aha bari security ihambaye y'igisirikare cy'u Rwanda, kimwe kiba cyaratojwe bihambaye. Sasa noneho turahita tujya ku mupaka sasa u Rwanda noneho ruhuriraho na Kongo. Hari umupaka wa Rusizi, akaba n'umupaka wa Goma, aho bakunze kwita Petite Barriere. Aha naho haba security ihambaye ku rwego rwo hejuru. Noneho turahita tujya rero ku wundi mupaka u Rwanda ruhuriraho na Tanzania. Uyu mupaka bakaba bawita umupaka wa Rusumo. Uyu mupaka nawo uriho security ihambaye byatari. Noneho turahita tuza rero sasa noneho ku mupaka uhuza u Rwanda na Uganda. Hari uwo bita Cyanika, hakaza Gatuna, hakaza Kagitumba. Iyi mipaka nayo iriho security ihambaye, ntabwo wapfa kuyisukira uko ubonye. Byatumye ahantu twite tubashyira ku mwanya wa 9 mu hantu harinzwe cyane hano mu Rwanda. Sasa noneho ku mwanya wa 8 twahashyize ambasade y'Abanyamerika iri mu Rwanda iherereye hano Kacyiru. Iyi ambasade ya Amerika mu Rwanda iherereye Kacyiru irindwa n'abasirikari b'Abanyamerika, ikarindwa n'abasirikari bacu b'u Rwanda. Iyi ambasade rero hari ibintu utagomba kuba wahinjiza, kuko wowe ubihajyana cyangwa se ukaramuka ubaciye muri humye ukagira icyo winjyanamo, kugifatanwa uhanwa n'amategeko. Sasa mbere na mbere ugomba kwirinda kwinjizamo igikoresho cyose, device za electronic cyangwa se ikintu cyose kiri electronic. Sasa dore ibintu bya mbere babanza kuzira: kwinjizamo ikintu cyitwa battery, yaba battery za telefone, yaba battery zo mu modoka, yaba battery zo mu mamoto. Ntabwo wemerewe kwinjizamo ikintu kigendanye na battery. Ibintu utemeye kwinjizamo ibiryo, ntabwo ibiryo byemeye ukaza wivugisha ngo ngenga gateke ngo ku ruhande ngo ninumva bimeze nabi mu nda ngo ndarya, ntabwo byemewe. Ikindi, ntabwo bemera ko winjizamo ibintu by'ibyuma ngo imakasi, ngo jirete, ubuntu bw'ubwoma busongoye ngo butoronovisi, ntabwo babyemera. Ikindi batemera, ibibiriti cyangwa se amaburike, kuza uvuga ngo nywa agatabi ngo ribwinjiremo ngo nukenera ngo ifege ngo ucane burike yawe, nubyinjizamo bazaguhana.
Ikindi kitemewe, ntago bemerewe ibiturika, kugenda wajyanyemo ibintu by'ibiturika nawe urimo urabyumva nyine ntago byemewe. Ibindi batemera, ntago bemera ibikapu birebire bimwe baheka mu mugongo, cyangwa se ngo ufite ngo ubuntu ngo wambaye mu ijosi, njye mbona bwa bukapu bw'abasitari baza bikubitishije mu gituza bicishije inyuma mu mugongo. Ikindi noneho nakwibagirwa, ikindi rero noneho nabura kukubwira ugomba kwirinda. Buriya nshuti yanjye ushobora kwizera ukavuga ngo ninjye ngo muri ambasade y'Abanyamerika, ukavuga ngo ngiye kwinjiranamo ngo agaflash ngo cyangwa ngo akamemori card. Buriya iyo bagufatanye flash cyangwa memory card niyo yaba ari giga imwe, tuzi ko giga imwe iba ifite megabyte 128. Bo iyo babigufatanye babara yuko waba ari nkaho ufite hard disk ingana na terabyte enye yo mu mashini. Urumva yuko benshi ndabaza mu laptop yanyu mufite irimo nyinshi, iba ifite gigabyte 500. Iyo wumvise imashini yawe laptop irimo gigabyte 500, wumva yuko ufite nyinshi. Noneho bara yuko iyo bagufatanya agaflash cyangwa memory card gafite giga imwe, babara yuko ari nka terabyte enye z'imashini wowe waje kuviduriraho ibintu ukura muri mashini zabo, cyangwa se uje kwiba ukoresheje iyo flash cyangwa ko memory card. Urumva ko bahita bo bakujyana mu nkiko, amategeko akaguhana kandi aguhana bihambaye. Niyo mpamvu rero ugomba kuhirinda ukagenda gake. Byatumye duhita tuhashyira ku mwanya wa 8. Noneho tugiye guhita tuza ku mwanya wa 7. Ku mwanya wa 7 twashyize ikigo cya Gabiro Military Base. Iki kigo kikaba giherereye i Nyagatare. Iki kigo kugira ngo ubashe kukinjiramo ufite imodoka, byibura ugomba kuba warabimenyekanishije cyangwa se warabisobanuye mbereho y'icyumweru yuko uhagera, ukaba warabivuze bakagushyira muri system z'uko uzahaza kandi ufite imodoka. Niba ugiyeyo hari ikintu kikujyanyeho runaka, ugomba kugenda bakabanza bakakwaka ibyangombwa ukabitanga, cyangwa se igihe ugiyeyo wowe ugiye kuhasura warabyatse mbere, babanza gucekinga muri systeme bakareba ko muri systeme waba urimo. Gusa hari ikintu usanga tutazi ariko tuba tugomba kumenya. Ubundi biragoye yuko twebwe nka abasivili tugomba kwinjira mu kigo cya gisirikare, biba bigoye. Ariko nanone birashoboka yuko umusivili ashobora kwinjira mu kigo cya gisirikare bitewe n'impamvu zumvikana. Ushobora kuba uri umwarimu ujya gutangayo amasomo cyangwa se ubumenyi, ibyo birumvikana. Ushobora kuba wagiyeyo uri umubyeyi uwo mwe mu bahakorera, bitewe n'uko hari igihe bashobora kuba wenda hari ibikorwa bijya biba nko kwambika abasirikari, cyangwa se bagize ikirori runaka bikaba ngombwa yuko abahakora babatuma yuko ababyeyi babo cyangwa se abavandimwe babo bazaza muri ibyo birori. Ibyo birumvikana, icyo gihe uba ufite uruhushya, bagushyira muri systeme yuko uzajyayo ukajyayo bizwi. Iyo uhageze baracekinga muri systeme bakareba ko urimo. Iyo basanze urimo murinjira, ibyabajyanyeho birangiye muva mu kigo mugataha kandi mukongera mugakurwa muri systeme, kuko uwo munsi ubwo kiba cyabajyanye kiba kirangiye. Byatumye rero iki kigo bitewe n'umutekano gifite na security yacyo ihambaye, twahise tubashyira kuri nimero ya 7. Sasa noneho tugiye guhita tuza ku mwanya wa 6. Ku mwanya wa 6 turasanga inzu ya guverinoma cyangwa se yo bita State House. Ikaba iyi nzu iba mu Kiyovu. Iyo nzu ikunzwe kuba iruhukiramo perezida nyakubahwa wa repubulika. Iyi nzu ni amakuru menshi nyifiteho, niyo mpamvu nakwirirwa nyivugaho byinshi. Namwe andi makuru muzagende muyishakire, kuko
nta makuru menshi iyi nzu nyifiteho. Byatumye rero ahantu tuhashyira ku mwanya wa gatandatu kuko hari security ihambaye. Nushaka kuba wabigerageza uzagenda umanuke mu Kiyovu uhace, nibwo uzabona ko iyi security yaho ihambaye. Bikaba byatumye rero tuhashyira ku mwanya wa gatandatu nk'ahantu harinzwe cyane bikomeye muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Sasa noneho ku mwanya wa gatanu turahasanga ahantu bita muri Beneri cyangwa se Banki Nkuru Nationali y'Igihugu, ikaba iherereye mu Kiyovu. Agashya k'iyi banki rero utaruzi cyangwa se iyi nyubako ya Beneri, iyi nzu ahantu hose buriya uko uyibona ni umutamenwa. Noneho umumaro w'iyi nzu rero utaruzi, ishinzwe kugenda igemurira amafaranga izindi banki zose ziri mu gihugu. Akandi kantu rero utaruzi kuri iyi banki, yo ibishinzwe kugenzura ku isoko, ireba uko agaciro k'ifaranga rihagaze, niba ifaranga rijya hasi cyangwa se rijya hejuru, niba riri kugenda ryiyongera cyangwa se niba riri kugenda rigabanuka. Ibyo nabyo biba biri mu nshingano zayo kugira ngo ibashe kugenda ibicekinga rero. Sasa rero iyi banki iri muri banki zirinzwe cyane zifite security ihambaye. Bikaba byatumye noneho duhita tubishyira ku mwanya wa gatanu. Kandi mbibutsa kongera gukora subscribe kuri Celebobo TV, mbibutsa kongera gukora like, kandi mbibutsa kongera gukora comment. Ndabakunda cyane kandi namwe ndabizi ko munkunda cyane. Ndi muri kuvugana nawe ni Celebobo, naho TV yo bakaba bayita Celebobo TV. Dukomeze turyoherwe. Sasa noneho nyuma ngiye kuza mpita mbabwira ahantu hakane harinzwe cyane bihambaye muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Sasa noneho ku mwanya wa kane turasanga inyubako bita Village Urugwiro. Iyi nyubako ikaba ari ibiro bya Perezida wa Repubulika wacu w'u Rwanda Paul Kagame, ikaba iherereye ku Kacyiru. Iyi nyubako ndabizi yuko 50% benshi mwavutse iyi nyubako iriho. Iyi nyubako irubashwe cyane kuko namwe murabyumva, iyi nyubako niyo icurirwamo ubwenge buduhesha ibikombe n'imidari ku isi yose, bigatuma u Rwanda aho wajya hose ku isi uvuze u Rwanda bahita bavuga ati twese turavivu. U Rwanda kabisa muri abambere muri Afurika no ku isi, turabazi yuko byinshi mwabigezeho kandi mukoresheje imbaraga zayo. Sasa rero urumva yuko ubwenge bwose dukoresha cyangwa se butuma tubasha kubona ibyo bikombe n'iyi midari, biba byose byacuriwe muri iyi nyubako ya Village Urugwiro, ibiro bikuru bya Perezida wacu ikorera Kacyiru. Iyi nzu kabisa yubahwe. Bikaba byatumye rero iyi nyubako tuyishyira ku mwanya wa kane bitewe n'uburyo irinzwe cyane kandi bihambaye. Tugiye guhita tuza ahantu haza ku mwanya wa gatatu harinzwe cyane bihambaye. Sasa ku mwanya wa gatatu turasanga inyubako bita Kigali Convention Center. Iyi nyubako ikaba ifite hoteli bita Radisson Blu Hotel, ikaba ifite inyenyeri 5. Iyi nyubako kandi ikaba yiherereye Kimihurura. Iyi nyubako yuzuye itwaye miliyoni $300 z'idolari. Kandi iyi nyubako mwibutse yuko yatangiye kubakwa mu mwaka w'ibihumbi 2009 irangira mu mwaka w'ibihumbi 2016. Iyi nyubako irarinzwe cyane bihambaye, ariko gusa iyi nyubako igiye kubera ko urabyumva ni hoteli igiye irimo restaurant,
igenda ikorerwamo ibintu bitandukanye, haberamo amanama, haberamo ibintu bijyanye n'amakwe, amaresebusiyo. Ubwo bivuga yuko iyo ushaka kuba hari icyo ushaka kujya gukoreramo urugendo ugatanga ibyangombwa, bakabisuzuma neza, barangiza ukinjira nta kibazo. Mboneraho no kubwira ababishaka mwese mwemere kujya gutembera muri convention center. Mbibutse ko hari security ihambaye, hari umutekano umeze neza, nta kibazo. Nawe ubishatse ufite yawe ushobora kugenda ugatembera, nawe ukafata akantu nyine ukakanywa cyangwa ugafata icyo kurya ukakirya umeze neza, kuko security yo irahari, umutekano uba ari muzuri, ibintu biba ari fresh. Byatumye rero iyi nyubako tuyishyira ku mwanya wa 3 mu hantu harinzwe cyane muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Sasa noneho tugiye guhita tuza ahantu haza ku mwanya wa 2 harinzwe cyane muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Sasa ku mwanya wa 2 turaza ku kibuga cy'indege i Kanombe. Iki kibuga cy'indege kiza ku mwanya wa 2 mu hantu harinzwe cyane. Si ukukubeshya, njyewe nigeze gufata umunsi umwe nemberera hano ku kibuga cy'indege i Kanombe. Narazengurutse ku kibuga ndeba, ariko nabuze ahantu na hamwe wapfa kwinjira mu kibuga bikoroheye. Bitewe n'iki? Hari security ihambaye, hari kamera nyinshi, mbega umutekano uhari ntago ubusanzwe. Gusa kujya mu kibuga cy'indege biremewe, gusa ariko hari kondisiyo uba ugomba kugenderaho nk'uko wabisabye cyangwa se ushaka kugeramo. Ugomba kugenda witwaje ibyangombwa bikuranga. Iyo ugezemo ugatanga ibyangombwa bikuranga urinjira, ariko mu kwinjira hari icyuma ubanza gucamo bakagusikana. Icyo cyuma iyo maze kugeramo imbere urinjira, iyo gisoni uratambuka, ariko ubanza gusa no kuramo umukandara, kuko benshi imikandara urabizi biriho utuntu tw'ibyuma, ukuramo ukinjira. Iyo winjiye icyuma kigasona urakomeza, iyo kidasonnye bagusaba yuko ubanza kwisaka neza, ugakuramo ibintu byose ufite mu mufuka ukabirambika aho bakweretse kugira ngo nabyo bisakwe. Warangiza ukabikuramo bakabisaka, cya cyuma gihita kibasha gusona, noneho ukinjira. Iyo ufite imizigo bafite utundi twuma turi electronique tubipima nk'izo bita X-ray, barapima nabo bakareba muri ya mizigo ko nta bintu birimo bishobora kuba hari icyo byabangamira. Noneho iyo bamaze kugupima bakabona byose urabyujuje, baguha uburenganzira, noneho ukabasha gutambuka nawe mu kinyabupfura nyine, bigaragara neza ko nawe ntacyo uba wishinja. Aho nta kibazo, wemerewe kwinjira. Ariko mwibutseho ko hari mu hantu haza ku mwanya wa 2 muri iki gihugu harinzwe cyane, kuko urabyumva abaza abanyamahanga, hari abanyarwanda bahari, bamwe baza abandi basubirayo. Niyo mpamvu rero umutekano waho uba ugomba gukazwa cyane. Niyo mpamvu byatumye channel yacu nka Selepopo TV duhita tubashyira ku mwanya wa 2 mu hantu harinzwe cyane muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Sasa noneho ubu uri kwibaza uti, ese ahantu harinzwe cyane muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda, cyangwa se ahantu hari security ihambaye haza ku mwanya wa mbere, haba ari hehe? Mboneho kugira ngo mbaze mwibutse kongera gukora subscribe, mwibutse gukora comment, mwibutse gukora like, kandi mwibutse gukora share kuri Selepopo TV. Nawe ngiye uri kukugezaho iki cyegeranyo bakabanyita Selepopo. Sasa noneho rero ku mwanya wa mbere turasanga ahantu bita ahantu haza ku mwanya wa mbere ni urugo rwa nyakubahwa perezida wacu Paul Kagame. Uru rugo rukaba ruherereye hafi y'ikiyaga cya Muhasa. Uru rugo rwa nyakubahwa perezida wa repubulika
iyi nzu ni umutamenwa, ifite sekirite ihambaye, mu basirikare barwanira hasi, ku butaka, mu kirere, mu mazi, sekirite ibihari irenze izindi zose nakubwiye. Kurabyibuka ko iyi nyubako niza ku mwanya wa mbere. Sasa rero hari ibintu usanga biba kuri iyi nyubako cyangwa se biba muri uru rugo. Mbere na mbere habamo ikintu bita ibibuga. Murabizi ko perezida wacu wa repubulika akunda umukino wa tennis. Habamo ikibuga rero cya tennis, hakabamo n'ikibuga cya basket, hakabamo n'ifamu y'inka. Habamo ifamu y'inka, abantu baba hano mu rugo cyangwa se ababagendere baje kubasura, babaha no ku mata bakanywa nyine bakumva ukuntu amata aryoshye. Atararyoha nibyo kabisa. Sasa rero ikintu nakubwira kuri iyi nyubako, niba utari uwo mu muryango we cyangwa se akaba ariyo wakwihera amahirwe yo kuba wakwinjirayo, kuri njye nawe ni inzozi z'uko twazagera muri uru rugo. Rwose biragoye cyane, ngewe si ntabwo amahirwe nayabona. Rwose ni ibigaragara, njye ndabizi ko nshobora kuba nazapfa nagezeho rwose, kuko ni inzozi kuri njye. Ndabihamya ko nawe benshi muri ni inzozi kuba tutazabasha kuba twagera muri uru rugo, kuko biragoye. Byatumye rero iyi nyubako, bitewe n'uburyo irenze kandi ikaba ifite sekirite ihambaye n'umutekano udasanzwe, byatumye duhita tuhasana ku mwanya wa mbere mu hantu harinzwe hano muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Yes, murakoze cyane. Mbibutse gukora subscribe, mbibutse gukora comment, mbibutse gukora like, mbibutse gukora share kuri Sele Bobo TV. Njye mwavuganaga nawe ni Sele Bobo. Ndabakunda cyane, ewana mbafite ku mutima. Alright, mbifurije umunsi mwiza.